Mu karere ka Gakenke, umwarimu yaje kuba yafatanwa ihene n'intama zigera muri 6 zibwe, ndetse uwo mwarimu ntago yigeze ahakana yuko aya matungo atibwe, yaje kuba yahita abyemera cyane. Abantu rero bacyumva iyi nkuru bashobora kuba bahita bibaza bati: "Ese uyu mwarimu yajyaga kwiba aya matungo cyangwa yayaguraga ari amajurano?" Wikwibaza iki kibazo, ndahari kugira ngo nkubwire iby'iyi nkuru byose wiyumvire, dore ko atari aya matungo gusa basanze kuri uyu mwarimu. Abaturage baravuga yuko hari n'andi matungo yagiye yibwa akajya kuri uyu mwarimu, akabagirwa kuri uyu mwarimu. Yewe, ikindi nakubwira mbere y'uko tuyinjiramo neza ni uko izi hene n'izi ntama batazisanze mu kiraro, ahubwo bazisanze mu kikoni zihishe. My friend, sigaye bibera kuri isi ya Rurema n'akumiro. Reka rero mbere yuko twinjira muri iyi nkuru maze nkusabe, wowe utarakora subscribe, dukandire kuri subscribe cyangwa s'abonner bitewe n'ururimi mukoresha. Hanyuma ni mwese mbibutse ko ugifungura inkuru yacu ugomba kujya wihutira kudukandira kuri like, ni ibintu byoroshye cyane kugira ngo ujye ubasha kubona uko ubana natwe umunsi ku wundi. Reka tugende mu makuru mbazaniye muri aka kanya. Nk'uko mubizi, uyu mwanya tuharira amakuru aba agenda asohoka mu itangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibibera aho dutuye. Umwarimu wigisha mu ishuri ryo mu murenge wa Gakenke mu karere ka Gakenke yaje kuba yatabwa muri yombi, akekwaho, akurikiranweho ubufatanyacyaha mu bujura bw'amatungo magufi y'ihene n'intama, nyuma y'uko iwe mu rugo basanzeyo ihene n'intama bigera muri 6, hanyuma umwarimu ntiyirwe anagora ubuyobozi, agahita yemera yuko ayo matungo koko ari amajurano. Nyuma y'uko rero abaturage bagiye babura amatungo magufi hariya muri uriya murenge, bagiye bataka cyane, ariko noneho kuri ubu ngubu bagiye bataka cyane bigeraho noneho babwira ubuyobozi ati: "Noneho ndabona ibyacu tutazi ibyari by'amatungo akomeje kugenda dushiraho." Ubuyobozi bucyumva rero ayo makuru bwaje kuba bwakora iperereza, bushaka kumenya ese aya matungo yibwa ajya hehe, yibwa na bande. Hanyuma abaturage bahita batanga amakuru babwira ubuyobozi ko uwo mwarimu akorana n'abajura bakekwaho kuba biba amatungo bakayajyana iwe bakayabagirayo. Ubuyobozi rero bukoze iperereza bwaje kuba bwajya gusaka muri urwo rugo rw'uwo mwarimu, buhita buhasanga ihene 3 n'intama 3 ziri mu kikoni zihishe. Uwo mwarimu abajijwe ahita yemera yuko ayo matungo koko ari amajurano, ndetse atangaza yuko akorana n'abo bajura, akagenda akorana n'abajura, aba bajura bakagenda bayagura, abo bajura bakagenda bayiba, barangiza kuyiba bagahita bayazana kuri uwo mwarimu. Amakuru rero agakomeza avuga yuko izo ntama n'izo hene zari zihishe muri icyo kikoni mu rwego rwo kugira ngo isaha n'isaha babe baza rwihishwa, hanyuma bacunge ko nta muntu ubareba, hanyuma bahite bazibaga, ubundi bajye kugurisha inyama. Ibi ngibi rero bibaye mu gihe hirya no hino hakomeje kumvikana indwara ikomeje kugenda ituruka ku matungo yuza, dore ko na polisi yaje kuba yabivugaho, iburira abaturage kuzajya birinda kurya inyama batazi aho zikomotse, ndetse n'inyama z'aya matungo yuza, kuko birimo gutuma abantu bamwe bagenda babipfiramo batazi ikibishe, kandi nyamara ari indwara baba banduye bitewe n'uko baba bariye izo nyama zaturutse ku matungo yuza. Uyu mwarimu rero yahise atabwa muri yombi, ajya gucumbikirwa cyangwa se gufungwa kugira ngo iperereza rikomeze, hamenyekane n'abo bandi bagenda bayiba bayamuzanira mu rwego rwo kugira ngo bayabagire kuri uwo mwarimu, nibarangiza kuyabaga hanyuma bajye kugurisha inyama zabazwe. My friend, biteye ubwoba, biteye agahinda. Mwarimu we, mwarimu we, ukoze amabara, ukoze amabara. Ibi bintu ntabwo ari iby'umuntu wiyubashye, kuko murabizi ko abarimu tubafata nk'abantu bakwiye kubahwa kandi nk'abantu biyubashye. Ubwo rero urumva ko rwose uyu mwarimu ashebeje abarimu bagenzi be. Nyamuneka, ibi bintu ntabwo bikwiye ku murezi, ku mwarimu. Urumva ko nubwo atangaza ko ayagura n'abayibye, birashoboka ko atanayagura, ahubwo wenda avugana nabo bakagenda bakayiba, bakaza bakayabagira iwe, abizi neza ko ari amajura, nk'uko yavuze ko ari amajura abizi, hanyuma bakagabana amafaranga avuye mu nyama. Tuzabimenya neza ubwo n'abo ngabo bazaba bafashwe batangaje uko bagenda bakorana n'uwo mwarimu. Mbega, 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 mbega! Mwayi mukozi bara, my friend, ibintu birakwiye ra? Ibintu ntabwo bikwiye. Ngayo nguko rero, reka tuyagarukirize ahangaha amakuru, ahubwo tubabwire ko turaza gukurikirana ibirava mu iperereza, tugende tubibagezaho gatanu ku kandi. Ndabakunda cyane.